Icare neza utamena amategura ugasanga. Singasanga. Ugasanga turayarisha. Sinjyanye njye gusakara turi kumwe. Uzi niyo nabyigira. Hano. Mbese reka tugatere. Gutereza tugatereza amafaranga ufatanya ngo. Inoti 10,000 ushatse umufundi wa 5. Ntoya 5 bisigaye ufata 500 nanjye ngafata 500. None ni 250 njyewe ndaringanyiza nawe. Eh. None ugiye kuvuga ngo urafata menshi kunsumba. None ni uri hejuru. Uri hasi. Wowe gusetsa. Umuyede n'umufundi nawe ufata amafaranga. Nanje bihirimye byagwira. Ibi bintu ugiye kubigusigamo nigendera. Urafata ngahe mbese? Wowe urafata 1000 cye mfate 10,000. Hari uko umuntu afite ubumuga bwo mu mutwe. None njye hari ubwo mfite. None njye niwaraga tukaringanya. Si waraga tugakora ibintu ko turabipanganye. Reka naje no kugira urukeri iki cyangwa tukagisesa. Akamereza yanjye hanze ngakora ibyanjye nawe ugakora ibyawe. Aho ngo mufate ngo 1000. Yo muzava meki. Ntacyo gende gutogota. Gira turayagabana. Boneza amafaranga nkore. Nari turayagabana mbe. Amahoro gabone. 255. 5 nsibije. Nta mukugira mukozi ndatereza ndabyikore. Nubihirika urabyishimamira bagukata ku yawe. Nje ibintu nabikumbikubye hakiri kare. Nta kibazo ubwo amategura gamaze. Neza. Wamanza ugafata gore hejuru yawe. Ubuye ati ibintu umuntu abikore gutya. Iyi wese yaburukereye yaruzuye. Nje nakubwiye ngo tumara tumugira ayivugurura amanze nawe yamaremo. Kandi yavuze tumara tuvugurure hejuru hasi. Dore umuntu uguye mu izi myanda ntabwo arokokaga. Niwe urokotse ubaga ikigoki. Uraburira kuva mu urana kuva mu. Hose yaruzuye ikunuka. Nakoze kwihangana abanyarwanda izimereze. Fata. Mugeze iyo mwiyo myaka yawe ntabwo ushaka akazi ngo witeze imbere. Ntabwo witeze imbere ukandi. Ngo kubaka amawese no gucukura ibyobo byawe sureshuke. Imanisha gucendama. Wambeze wameze tukagira vuba. Fatane no kwa ejo muri Kimena yaratubye ngo tuzaje kumucukurira wese. None wowe uri kuri nava ngo nsaze ngo mukubaka amawese uwazaje kuyicukura. Kuno kari wo bitera. Ubonaga nkwanga. Subira rubago. Uzi unkunze he? Natagukura kuri hejuru. Mbese urakwifuza kuba iki mu buzima bwawe? Nuzi wamenye ibyawe byo nzaba byo ugakora akazi. Wareka tukaganira nk'ahantu turi gukora. Tuganire. Harimo mwigira nyanda mu kazi. None namategura tekinike yo kuyubaka urayizi. Niwe nkungiza ki? Mbese wahagarara. Akiranye. Ukora uce bitira gubone bwe rubanda. Sikwagira n'uri mana curi ku nkonto. Oya ariko wigende. Aho se? Eh? Nshaka wigende tutumvikanye nyine. Ese numvikane nawe mubi. Nakubwiye ngo amafaranga ugomba kumana 500,000. 300 mani 300,000 ni byinshi. Ni byinshi. Yego uragenda wicukura umucanga sibyo? Ariko nawe 300,000 ni byinshi. Aho reka nkubaze. Iyo mwumubona mwarazamutse mukajya ku rwego rumushaka, muba mwumva ko tweyo turi hasi duciriritse ku buryo tutavuga amafaranga dushaka. Mani gerageza mani reka twumvikane. Byibuze reka nkohereze pesa basi. 100,000 200 urumva ari amafaranga make. Ariko uribuka yuko nzajya kuwicukurira nanawizanira. Hanyuma se none ubwo urumva niba uzajya kwicukura ukawuzanira. Kandi ikindi cya kabiri 200,000 ararurumva. Manzu nyumve. Nzumvikana na nyiri kinombe nzacukura mu mucanga. Turi kujyana? Ikinombe si icyanjye icyo cyo cyumve. None kubyumbwira ngo 200,000 ubwo nge nzarya mangahe? Nyiri kinombe nzamuhangaye. Nese nyiri kinombe arahenda. Reka nkubwire. Umucanga uburyo ahugeze fusigeze kurangaye. Mani ntago mbizi. Nyine niyo mpamvu utabizi. Ariko nawe 300 ni menshi mani. Okay, umva niba udashaka 300 ndangira byibuze ahandi hantu na abandi. Reba cya cyana cyaraye epfo harya kwanuza. Rwanda. Cyayikingiranye. Yemwe mwiriwe. Yemwe ba. Rubanda. Rubanda. Bagiye azinga arancika. Kanicara. Utegereze gusa ngo abana bana ndababana. Utegereze igihe cyose uraje urasanga sindajyayo. Ndagutegereza waza nimugoroba waza nanjye naho kujya mfite. Unyima akazi na nizi saha uracyakomeza kukanyima. Ese dupfa iki baba mbwiza ukuri? Iyo nkubwiye amafaranga ukayanyima ubona yuko njye natera imbere gute? Hase wowe ndikuguhereza desa uri kwiyanga, uragira ngo mbigenze gute? None uri kurangiza ngo ninkurangire ngo abandi ubu nabakurangira dushingiye kuki? Ni igiki cyawe nzi? Ese uragira ngo bigende gute? Naguhaye desa 100 200 uri kuyanga. Ndakumenyere kutama akazi, n'ubundi natagukoreye sinapfa, kandi n'ubundi ndataha nkarya. Vanga uje gushaka abandi batagira ikintu. Ese amandi ndabakura he ko ari wowe babandangiye? Ese kugira ngo ugire nje kubakuzanira mbaguhekereze mbakugereze hano? Mbabura umbwize ukuri. Ariko ubundi reka nkwibarize basi wenda gatoya, sibyo? Niba udashaka ko nkohereza ayo desa, byibuze wandangiye wa musore wancukuriye wese. Ese reka nkubwire, uriya musore n'ubu utaha urabizi, akazi nawe wari ugiye kumpa niwowe wagakoze. Nyine niwe Si rubanda wagakoze. Wagahaye. Yego. Ongera ushogoshera uje kumushaka, shogoshera, kuko njye nukomeza kumvugisha dushobora no guserera. Okay man, kigendere, reka nigende njye kumushaka kuko nguhaye 100 200 urayanze, none ukunca 300. Dore namubonye mubyara. Na sawa, ngiye kugenda. Hafi no Ndamureba kwa kandi namuhereza Burikeri. desa arazemera. Ngaho genda. Sawa. Shogoshera. Sawa nyine. Vunaga ayo maguru ugende. Sawa nawe soko. Uko gasa burya uko muresha n'amafaranga ndamubona mufite kandi nuko arayemera, si desa arayemera. Ubwo sinatayashikiye. Cyanda uri kunca 300 se 300. Ngaho genda, si hambara hambara. Naribi. Koko kumara abahungu bose nanze, none ubu nanyemera ningira amahirwe akanyemera tuzabana muri iki kizu koko? Ukuntu nanze Valensi nira etaje ko si rubanda nshukishije iki koko? Mwana yanjye undi se barataha Ko Mana ishobora byose. Mana, ukuntu nanze Valensi na Davide yari afite moto, none dore ngiye kuzajya mba muri aka kazu. Mama yambwiye ngo sinsubire, ariko na mama sinamurenganya pe. Gura abana babiri naze wenda naka kujya agakuramo tujye kukagurisha tubone imyenda y'umwana pe. Cyangwa manuka nawe uje hejuru nimba uraba agaciro wumve ko nafata amafaranga menshi. Ijipo se igira tugira vuba havura ruba ejo bundi biriya bijya byo kwa Roza warabibonye? Ntabwo ari kumera ubwanwa bwo mu matsinda, waje amenya ko ubaye umugabo ukagabanya amagambo ukareka no kubura kuko ibintu bitagira agaciro. Ko hari ibintu ugomba gukora n'ibintu ugomba kureka. Yemwe. Kome. Yewe nabashatse nabashakishije nababuze. Uraho sha ruba. Kome. Bite wa kigabo? Komera kome. Umeze neza se? Bambwiye ngo nawe wakoze igikorwa uri kuba. Ehe, umva inzu ndi kuyubaka, wumve ko ndi kuyizamura. Tujye kuzana uwahehera. Cyane w'i Kigali. Ese wiriya ku gashinga? Narabivuze cyageze yagiye i Kigali si wabeshaga abantu ucukuza urwate ngo koraga ngo akazi ngo kanda. Mbese wiri rubanda namwakuranye? Uyu nguyu twarakura, ni inshuti yanjye ya kera kuva zamani. Urabibira utangiye uca. Wahagarara neza. Uhagarara neza ziguta abo mwakuranye. Wagize neza utica ukadomora mwana. Ese kubera icyo wari kumbaza ko nakuranye na rubanda? Ahubwo rubanda mwana uzi ukuntu nzengurutse imisozi yose ndi kubashaka. Ubundi ushaka iki we? Nageze kwa Bakarimwa ndamubaza nti bimeze bite? Ba rubanda wabambonera arangije arambwira ngo mwaje hano kwa Burukeriya nyine ngo fata hano ngaho. Ibyo byanjye bikuzanye? Oya, ntabwo aribyo byabinzanye. Nanje kubashaka kugira ngo dupange nyine bahereze icyaka nyine cyo kwikora umusenyi. Kwikora umusenyi hari n'ibyo mbagamo, ariko icyo nikora umusenyi ndakwikoreraga. Iranzo yaraye ntabwo urwibutso uri kuvuga wakomeza ibintu urimo nkaho. Ibintu byanjye ndabyitaho nk'ibyanjye. Iranzo yaraye ninjoro wayitundiye umusenyi. N'abagaragu kwa Budara hariya kwa Budara si urwariye irasima yose n'amabuye ninjoro wiri yari amatafari yubatse iranzo yaraye. N'abagara amashuri wakora mu nakikorera umucanga rwose rwose. Reba iyi ko buraza ninjoro wabyikoreye ninjye wose ninjoro ipatanye n'ikimenyimenyi singaye amafaranga singaye ayo baduhaye kujya singaye. Umva ariko we enda nguhemba ariko. Kandi wanyu. Ese ubwo muri mwe ni Jereka nkubwire ibaze ko mbese imanza urebe ngo ninde ufite igihagararo cy'abagabo wasoza ibikorwa by'abagabo. Ngabanza ubwire. Kuri wewe. Amaze iminsi ararwaye, yararwaye uyu nguyu amaze iminsi arwaye, yaragiye gupfira mu bitaro. Yararwaye nta n'imbaraga afite, niyo mpamvu yagiye asimasha hejuru. Uzi ni ukubera umva rero rubanda uyu nta mbaraga afite, niyo mpamvu ibintu byose turapata. Nta kibazo, ngaho rero reka twumvikane. Ndashaka kugira ngo urumva umuntu Yuri umucanga tugomba. Oya, ninjya gusa we nawe urimo nimujyana namubwira nta kibazo. Akanya kakanya ushaka kugira ibintu byawe birangire vuba. Mbwira, mbwira, mbwira. Wampereza akazi, njya ahantu ngiye kunyura ko nadatindagayo kaguta mbangura, wampereza akazi. Nta kibazo, uyu nguyu ndamuha ikiraka cyo kwikora umucanga w'inzu yose, wowe ndaguhereza ikiraka cyo kwikora annexe zose nyene nawe, ubwo annexe zibi zawe, uyu nguyu nawe. Ino patani yawe nongeraga kuraje, ino patani yawe n'ibintu nkamenya n'ibintu ndabijanira nawe. Mbese wowe ko ushaka kwikubira wenyine? Arega niko ninjye umugaburira, ninjye umurera, buri kintu cyose ninjye ugikora. Nuko wereka nkubyize ukuri. Tumaze icyumweru tutari kumwe na rubanda. Ese uri gukeka ko ari iki? Ni igicuri yarwaye. Yararwaye? Yarwakoraga igicuri kandi ajya afatwa n'igicuri mu kazi kawe. Waba wararwaye n'igicuri? Waba warafashwe n'igicuri? Ndi kukubwira cyo njoma. Sura sutanye kuzesere muragwaye ibicu. Nese ubwo ikiraka ndamenya ngihereza nde? Nje nyizera. Oya, sura kuzesere. Kandi ubu nakwigenza. Zana ibintu byawe ejo bundi ntibagufate mu ndaya. Wankumbeje. Nese ubwo ikiraka ubuse ndakiguha cyangwa ndagihereza? Kime mwaragicure, mwaragicure umuntu rwaragicure agahejuru. Umuhereza ikiraka none. Ahubwo wacura ibintu wagiye ha. Umuhereza ikiraka, ibintu byawe byose bipfe birangiye, muhereza. Ariko dobo turagwa none se ubwo okay nigendere. Muhereza ikiraka. Bimeze bite? Makuru. Ariko narakubwiye, abakobwa bandi bose barashaka, wewe ngo uracyashaka kubyarira iwacu. Ibyo kubyarira iwacu bikubangamiye hiki? Aha ndashaka kubona uri gusotasota mu karitsiye. Bigutwaye iki? Wanze abahungu bafite amafaranga, bafite amamodoka, ibyo wahisemo nurwo. Ibyo uwo ngiye kubyara se nta mafaranga afite? Ah, uri ucukuraga amawese kwa Purikeriya. Ahubwo se rubanda umumboneye he? Mubonye hariya bari kubaka wese kwa Purikeriya. Kwa Purikeriya? Ubutaha uzagira ibi bikureba. Aha nibyo bira ndacakureba, uracabungabunga. Kanigende. Soje urakoresha icyizere. Njye amafaranga y'umunsi ya 25 wabura yakorera. Okay. 25 se urayemera? 25 usigiye ikigori wonyine na tamu. Uri kubona ngo ari gutekereza neza? Okay, kankwereke rero. Njye ni 200 kigukorera ibi. Oya, reka nkwereke. Reka nkubite 150 byibuze. Ntabwo ndaganga nta kibazo. Ahubwo umva se kanze ngiye kuba nguhayeho avance. Oya, mfite agatelefone gato. Usigaye ufite agatelefone gato? Usigaye ufite agatelefone sha. Ngiye kuba nguhayeho avance. Nashyize mu rugo. Ni nawe ngo nsigire telefone. Oya nta kibazo. Yashiraho nari reka nze nyashyireho. Amazina ni abantu bashaka ruba. Abantu bashaka ruba. Kora wa kugira ngo tukubashiraho. Ndabona amazina ari abantu bashaka rubanda. Yego. Umva. Umva. Nta kibazo. Nkuhaye inoti y'50,000. Urumva? Oya nta kibazo, uhora kwizeraga. Yego. Ndaje mukanya. Njyewe sakara mike. Sawa rero muhite akanga kagakure vuba vuba. Utuza haraharu. Oya ndatinda ni mu biki kora kandi kazi mfite. Okay. Sawa rero naribi. Mbo Kadomo. Kadomo. Uzamuka kurana kuraje. Kurana kuraje ariko washaka gushaka amafaranga. Kuko uyu mu mwana muto. Batagira gukurikira ko cya 5 hari ikiraka kigumbishira mu nda. Utegura kugende. Akuzi wabiri. Reka tumane tuyanyure. Kadomo rero. Unawe ujya kuzamuka usha hano ngakugira ibintu tujye turangiza. Utangwere haraye. Bana nje wanyubiki. 5,000 bakora ikiraka cy'150,000 twashaka kugira ngo 150,000 twashaka cya 5. Hari ibintu kujyana ibyo shishozo wumve. Nose ubuguye mu mwaka kazi. Kamugani ubundi ibintu umuntu yavanze twamuye tukayimusubiza. Zana nongere mbisaka. Kamugani zikora ibyo mwa. Ripfa gushiraho, shiraho runda runda. Erira hepfo, era hepfo, aho hepfo ya. Manza ubika ari. Manza ubika. Uratanye. Yemwe mwakoze. Ubika vuba kukigendera. Yemwe mwakoze. Yego. Yemwe. Sheri. Sheri. Yes. Yewe yanda yari ivuye. Uraho. Uraho. Ucyata ahantu hose ndakubura. Ariko ndakubonye. Sheri. Mu rugo wanyivuganye. Ngomba kubana ahubwo wabonye n'ikiraka. Ubonye ayo kurya nijoro. Mwana kubwibona. Umunsi ko kugiye kugera neza ko birangira ku munsi gupfapfa. Ngo se gupfuye gute? Dore nagiye no kwa muganga ejo barambwira ngo ntwite impanga. Wamanuka. Kadomora wamubwa akamanuka. Reba nk'ubu mfatiwe hano. Zinde gutegera. Amuhaze sindi kumubeshya. Wavuga ntabwo uri kumva ibyo Ubundi wowe uri kugira ngo nkumarire. None siko iwacu banyirukanye iyi nda yose abana babiri. Ntuzaba abana babiri kandi nakubwira ngo reka haje mu. Nakubwira ati nimba iwanyu mubyaranye impanga reba ukuntu umuntu abitekinika nibaza ari babiri. Ubu noneho ndishimye. Umva yemwe sakara. Moro we. Mugire nakundi. Kumanuka neza utanyegwira ku bana. Umva ukuntu ari gucura. Kadamoro zuri kundebe kandi ibi byose niho wabiteye. Wumve urukurira kumuryama hejuru kumwivu rukuta hejuru nari ndi kumwe nawe. Ubu ni wabyuka uranongera ndi gutobana nawe nkabona amahoro. Umva nubwo rusaku muri kumvugiriza ku mwana mwavuze buhoro muragira ngo avukire imburagihe. Mwana wanjye ceceka wumve umva ukuntu ari guteraga n'amaguru. Mbese wakoraho. Kadamoro wasaka. Mvira mukazavujana n'umugore wawe nikomereza akazi kanjye. Kadomo urusakara iwe turajanye. Manuka ni sakari kuko mvujana n'umugore wawe. Si umwana wa mbere mwapanze zino muzamwitara. Mubaze. Kandi mwavugore narakubwiye. Umbwira iki wewe ko ari umaze kuyincomeka se wari uzi ko ndaguma iwacu bakemera. Ntuzi ko umaze amezi gageramo 8 bari kwemera. Banyirukanye rero babumvisha ari babiri bati tuvira hano. Ntuzi iyo babwira ko utazi umuntu ari gute. Ko ari nk'imbwa yakunyuzeho igapfa kugenda. Ubu wagira ngo umuntu umugabo nanjye uragutera usanze umugabo wawe. Bari mwe muteragaho n'abana ibiba. Oya nta kiba wagiye kunjya hejuru se utazi uko urantera inda. Ndebere mana yacu. Ahubwo mbari kuvuga cyane ubwo nawe ni umuhungu umwe n'umuhungu. Ntuzi uri kubona muzabawe. Nawe ubwira uri kubona uzabawe. Azasakarama wese. Kadomo waje wumvira Kadomo ibintu ari kukubwira. None mbese uragira ngo ngenge hehe? Mwayikuramo se. Kadomo urwo abana babiri uragira ngo nipfire ibi biri 10 mfite ndajya no gukuramo. Iwe ndi nduyishira kuri rucogwe. Kwari urakurukana ufite n'amafaranga. Ndanze urantunga. Udebe. Niwava hejuru gusa abana tubona isakara tukajya gufata amafaranga. Mbese waza ukakoraho kuri kumwitaza nkaho utanyigaraguye. Mbese wagera ko muzagaruka mukongera mukabica umuntu. Geza amahirwe ndamubonye ngo musige ndanze. Kadomo inama bazi n'umuntu w'umugabo n'ibintu bigende. Ndi kumva bino bintu twabikora. Kadomoro wamweme. Kadomoro sindamwemera niwe wanteye ndashaka weho. Iwacu namaze kubabwira ko ari rubanda sindasubira mbabwira ko ari Kadomoro. Ubwo zana n'amafaranga njye kugura n'imyenda. Amafaranga sinyakure. None se uri gukorera ubusa? Ntabaguhembye Kadomo nta mwahembye. Barire nunzane mu bintu byawe urusaro rukunsongora bino bintu. Komeza ari gihe wazanyanga nkazakubyara. Wajya umenya ko ntwite ukamvugisha gahoro. Va hejuru wese yabaye. Kadomo nero. Ayigira ni Waterura umugabo wawe. Oya nero. Aza ntiyiruke. Ruba dore Kadomo rutatuma yiruka ngeze amahirwe ndamu none kandi ore reba mutangiye no kubakuramo badakuza wanyegura. Umva ateye cyane si wakora aho neza umwakubitiraga hano undi hano. Umugore wawe ugavuga ko wagira uyu mwana wagira nawe ugasa nanjye. Oya umugore wawe uvuga waje sawa none se ko kataguhembye kataguhaye amafaranga. Sawa urakoze wavana ukagira kataguhaye amafaranga. Umugabo mbwa kimbo sawa nari ariko wareka kumva nabuze ko ngaho nje mfite igise. Nese ndafataye we wamfata. Kiro. Hano umudamu wawe uzagira urugo ruhiye. Umugabo mbwa kimbo. Nawe uherekeza amagambo. Ibyambayeho byakubaho. Zabyare hungu nako. Je mu Ese ugiye mugongo. kumuhekara. Yanteka ntwite. Iwaje mu mugongo none hano urayimana. Ahubwo mfata amaboko. Cyo nterure. Wanterura. Nese ko wivumbura. Ntuzi ko ndi kubwira ibintu byose ukabyanga kugira Oya bigende. wahita ubica batuye. Siguru ko ari umugore uzamumarira iki? Nawe nyine umbwira uzi uri kubona nakumarira. Mbese none wayintereye iki? Wayintereye ikira wari uzi ko tutazabana. Uramenye utajya kushuzana n'amafaranga ya kino kiraka. Ahubwo tugende tujye kuyishyuza, tujye kuguramo udusuka. Ngaho mba ubwo bwenge afite. Ugende mujye kuryama. Kuryama se ashyiremo n'uwa gatatu. Tugende ujye kuyishyuriza ayo mafaranga. Singo. Kadomoro we. Kadomoro. Urabyiruka ni ibiki? Mbese wawe wanamfata. Umuntu uzakubaza amateka yanyu uzamubwira ko rubanda nahoze ndi umugabo. Uzina ko hari igihe byagezaga bijyagera ibibazo bikanyica nkumva ntaga kaya nkumva ibibazo byose birangiye. Mbese wakikara umuntu Bikivangira ntabwo nahoze gute nahoze ndi umugabo. Kandi ubu ntabwo gute gufata nk'umuntu w'ikigo. Nawe byambaho byakubaho yimera tugenda. Byambabazi utabigiyemo. Kadomo sibwo bwa mbere nari mbikoze. None ko ahita ubyara impanga. Sawa, abantu bazabwira amateka gacu uzababwira ko jyawe utanazi tutanavukana semwe n'ibibazo ukanyirengagiza. Urugendo niba ngo ruhire. turavukana. Urugendo ruhire. Sawa sawa. Sawa sawa. Ko nakubuzaga si warabyemera. Uri kwishyura mu busambanyi ungana uco ubu uzavanamo iki? Reba rubumu uvanyemo ngo aje kumurika.